muhawe ikaze kuri channel Mr. Skorere Kizito. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, mwe mubana natwe umunsi ku wundi ndetse mugakunda ibiganiro dukora, mugakunda ibyo dukora. Kuri uyu munsi wa none rero muhawe ikaze murayihorana, kuko iyi ni channel yanyu, channel musanga byinshi byiza, mukakura ubumenyi, mukakura ubumenyi bugiye butandukanye hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Gusa kuri uyu munsi wa none nkaba ngiye kubagezaho abahanzi 10 bakunzwe cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, b'ibyamamare, abahanzi bafatwa nk'abahanzi bakunzwe cyane. Usanga abaturage, imbuga nkoranyambaga, amateleviziyo, amaradiyo birirwa bacuranga imiziki yabo, ndetse ugasanga n'abaturage b'abanyarwanda rwose bahora mu matwi yabo. Ni top 10 y'abahanzi bakunzwe cyane. Bana natwe kugira ngo uze kureba iki kiganiro kirebe kirangize, kugira ngo uze kumenya uti ese koko mu bahanzi nkunda haba harimo uwagaragara muri urutonde. Nanone mbibutsa ko duhera ku mwanya wa 10 tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 10 n'abatindiye turahasanga umuhanzi w'umunyarwanda witwa Ken Solo. Uyu Ken Solo yavutse mu mwaka w'1997, akaba ari umuhanzi ukomoka mu Rwanda, dore ko yavukiye mu mujyi wa Kigali mu muryango w'abana batatu. Mbibutsa ko uyu musore Ken Solo yize amashuri ye ya mbere i Kabusunzu, amashuri yisumbuye yakoreye i Musambira. Gusa nanone mbere yo kwinjira mu muziki, icyo nakubwira nuko Ken Solo yari umukinnyi w'umupira w'amaguru. Uyu yakuze yifuza kuzaba umwe mu bakinnyi bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze. Gusa yakuriye mu kipe ya Esperance FC, kandi yanyuzagamo akajya no muri Kiyovu Sport FC. Mu mashuri yisumbuye yatangiye gusubiramo indirimbo z'abandi bahanzi. Nyirarume niwe wamufashije kwinjira muri bande. Yasoreje amashuri mu ishuri ry'umuziki ry'ubugeni hano ku Nyundo, dore ko yize ku Nyundo yiga umuziki. Mu mwaka wa 2016 Ken Solo yahuye na Bill Ruzima na Moses Mugabutsinze, babaka itsinda ryitwa Yemba Voice. Uyu Ken Solo yatangiye gukora umuziki wenyine afatanye n'abandi bahanzi, nk'umuhanzi ukomeye cyane nka Bruce Melody. Uyu ni umuhanzi ukunzwe cyane biturutse mu masezerano cyangwa se imikoranire yabo bombi mu itsinda ry'igitangaza Music n'abandi. Yakoze indirimbo zakunzwe cyane, Fire, Hustle, Quality n'izindi zagiye zikundwa, dore ko Phenomene nayo tutayibagiwe ko ari indirimbo yatumye Ken Solo akomeza kubaka izina rikomeye cyane. Yakoreye ibitaramo bitandukanye mu Rwanda ndetse no hanze muri Afurika y'i Burayi. Yakoreye ibitaramo hirya no hino. Mbibutsa ko yagiye yitabira ibihembo bigiye bitandukanye nka Best Music Video mu Isango na Music Award ya 2022 na Best Male Artist muri Kisama Award ya 2022. Uyu muhanzi Ken Solo akaba ari we muhanzi uza ku mwanya wa 10, nubwo mu mwaka wa 2023 tariki 26 Kuboza nibwo Ken Solo yasezeranye n'umukunzi we akunda yitwa Alliance Yvette, bitabiriye mu buryo bwemewe n'amategeko, dore ko ariho basezeranye. Uyu muhanzi Ken Solo niwe uza ku mwanya wa 10 muhanzi bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yaho, aza ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 9 w'abahanzi bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda turahasanga Vestina na Dorcas. Uyu Vestina na Dorcas ni abahanzi, dore ko ari abakobwa b'abari bakunzwe cyane mu gihugu no hanze ku ndirimbo zabo, dore ko bakora indirimbo zo guhimbaza Imana cyangwa se twavuga nka gospel. Aba bana bavuka mu karere ka Musanze, birumvikana ko ari mu ntara y'Amajyaruguru. Gusa ishimwe Vestina na Kamikazi Dorcas, nkwibutsa ko we kubatandukanya ari ingorabahizi, bamwe byagiye bikomeza kubacanga. Gusa uwitwa Vestina, irindi zina rye ni Ishimwe, yavutse tariki 2 Gashyantare mu mwaka wa 2004. Uwa kabiri akitwa Kamikazi Dorcas, yavutse tariki 28 Kamena mu mwaka wa 2006. Urumva ko ari abana bo muri bibiri baturutse mu karere ka Musanze, batangiye gukora umuziki mu buryo bw'umwuga mu mwaka wa 2018. Bari abana bato birumvikana cyane, mbere batari bakira kumenyekana cyane, dore yuko yari bamwe mu bana batunguranye cyane, ndetse mu mwaka wa 2020 bakarusho bibumbiye ku rwego rusanzwe binyuze mu gukorana na label yari izwi nka Murindahabi Irene Entertainment, MIE Empire, iyobowe na Murindahabi Irene.
gusa indirimbo zabo zakunzwe hari twavuga nka Adonai, Nema, Ihema, Iriba, Simpagarara, Umutaka, Ibuye, Nzakomora, Nahawe Ijambo. Ndetse izi ndirimbo zarakunzwe bituma aba bana b'abakobwa baba bamwe mu bibyamamare biri bato bamamaye bakiri bato. Aba bana rero Ishimwe Vestine yashyingiwe mu mwaka w'ibihumbi 2025 ni muri uyu mwaka turimo, ndetse ashyingirwa tariki 15 Mutarama na Idris Kwedrogo, umugabo w'umuvandimwe w'umuturage wo muri Burkina. Kwibutsa ko ari Vestine na Dorcas ari bamwe mu bahanzi baza ku mwanya wa 9, dusanga ku mwanya wa 9 w'abahanzi bakomeye cyane bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda. N'abatindiye ku mwanya wa 8 turasanga umuhanzi ukunzwe cyane, ukunzwe n'abasista, ndavuga aba baby, uwo nta wundi bamwita Chris Easy. Chris Easy amazina y'inyakuri bamwita Rukundo Christian Sengimana. Uyu Rukundo rero yavutse mu mwaka wa 2001. Ushobora kuba wibajije uti ese ko bigutunguye? Chris Easy abeshe bakunze kumwikanga ko ari umuntu mukuru, ariko kwibutsa ko ari uwo mu 2000. Yavukiye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, akaba ari umwe mu baririmba injyana ya Afrobeat ndetse na R&B. Kwibutsa yuko yatangiye aririmba hip hop, gusa uwo bita Bruce Melody amubwira ko gose aramutse abonye umwanya, aramutse abishaka, yahindura akava muri hip hop ti hip hop nta kirimo. Ni gutyo rero umuhungu wacu Chris Easy yahise ajya muri R&B ndetse na Afrobeat, aririmba indirimbo zirakundwa cyane. Yagiye aririmba indirimbo nka Jugumira afatanyije n'abandi bahanzi nka Kevin Kade. Mu kwezi kwa Gicurasi umwaka wa 2020 nibwo yasohoye indirimbo ye ya mbere yise Ese Urabizi. Iyi ndirimbo ndakeka ushobora guhita uyumva. Nyuma yaho yakomeje gusohora indirimbo zivuga ku rukundo, imibereho, amarangamutima n'izindi nsanganyamatsiko yagiye abumbira mu izo ndirimbo. Mu mwaka wa 2022 yatsindiye ibihembo birimo nka Kiss Some Award. Uyu Chris Easy aririmba afite A1, akaba ari imwe yashinze yafuzi, akaba ari umuhanzi ukomeye cyane uza ku mwanya wa 8 mu bahanzi bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Ku mwanya wa 7 turahasanga umuhanzi bise Luskana. Uyu Luskana amazina y'inyakuri bamwita David Rubangura. Luskana akomoka mu Rwanda, izina rye ry'amavuko ni David nkuko nabibabwiye Rubangura. Yavukiye mu mujyi wa Kigali tariki 20 Gicurasi umwaka wa 1999. Uyu muhungu ukiri muto Luskana arakunzwe cyane nubwo afite indirimbo nk'izishoboka cyane. Yatangiye gukora umuziki akoresheje izina Rubangura, hanyuma mu mwaka wa 2022 ahindura izina ajya gukoresha izina Luskana muri label yitwa 155 AM. Bimwe mu ndirimbo ze zakunzwe twavuga nka Sesa Mami, Food twayafatanyije na Element ndetse na Bruce Melody. Ni indirimbo yaje gukundwa cyane nubwo ubwe yagiye avuga yuko ari igitekerezo, iriya ndirimbo ari ibitekerezo bye nubwo iri kuri channel ya Element. Uyu Luskana yagiye ahura n'imbogamizi zigiye zitandukanye ubwo muri Gicurasi tariki 2025 Luskana yatangaje ko yasubiye mu buryo bwemewe avuye muri label ya 155 AM, avuga ko batubahirije ibyo amasezerano ye yavugaga. Uyu ni umuhungu ukunzwe gukoresha amavideo ndetse n'amashusho ahenze cyane. Luskana rero akabaza ku mwanya wa 7 mu bahanzi bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda, bakunzwe n'abatari bake cyane. Akaba akundirwa ijwi rye, akundirwa uburyo agaragara n'ubwitonzi bwe ndetse n'ibyinshi akundirwa. Akabaza ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 6 turahasanga umuhanzi ukomeye cyane wubatse izina, umuhanzi waturutse kuva na kera ayoboye, uwo nta wundi bamwita The Ben. Ni uza ku mwanya wa 6 umuhanzi bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. The Ben cyangwa se Tiger B, amazina y'inyakuri bamwita Benjamin Mugisha, uzwi nka The Ben. Yavutse tariki 9 Mutarama umwaka wa 1987. ngo arashaje umva ye. Mu mujyi wa Kampala Uganda niho yavukiye. Ababyeyi be murabazi cyane, harimo nka Esther Mbabazi. Avuka mu muryango ufite abana benshi, akaba ari we umwana wa 2 mu bahungu ba The Ben. Yakuriye mu Rwanda ariko ibikorwa by'umuziki byamufashije igihe atangiye kuririmba mu rusengero, dore ko yaririmbaga muri korali aho yajyaga mu itorero cya. Byamubereye umusingi w'ubuhanzi bwe mu ndirimbo no mu kuririmba, dore ko yari afite impano ikomeye cyane mu mpano zakundwaga. Yatangiye gukora umuziki w'indirimbo z'urukundo, Afro, R&B
ndetse akora indirimbo ziyoboye ubutumwa bwo kwishimira urukundo, imibabaro y'urukundo, ibyiyumviro byo mu mutima ndetse n'izindi nsanganyamatsiko yagiye yifashisha mu ndirimbo ze zigiye zitandukanye. Gusa mu mwaka wa 2008 The Ben yabaye umwe mu bahanzi bazwi cyane mu Rwanda, avugwaho cyane mu njyana ya Afro R&B. Indirimbo ye Amaso ku Maso ni imwe mu zatumye amenyekana cyane, ndetse mu bihembo bya Salax Music Award mu Rwanda yabaye igitangaza, yabonye Best Afro R&B Singer of the Year mu mwaka wa 2008 no mu mwaka wa 2009. Uyu The Ben mu mwaka wa 2009 kugera mu mwaka wa 2010 yongeye gutsindira ibindi bihembo nka Best Afro R&B Singer of the Year ndetse na Best Male Artist. Uyu The Ben mu mwaka wa 2010 yajyanye n'ikipe ye yo kwimurika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika USA, aho yakomeje gukora umuziki n'ubufatanye n'abandi bahanzi. Akaba ari umuhanzi wakunzwe cyane, umuhanzi abenshi badakunze, ni umuhanzi wakunzwe cyane, ndetse yaje gushyingiranwa n'uwitwa Iwikeza Pamela. Kuva mu mwaka wa 2025 yagize igitaramo cyiswe New Year Groove kibera i Kigali muri Big Arena, aragikubita koko mu rwego rwo gutangaza album nshya. Iki gitaramo cyabaye kinini mu muziki w'u Rwanda, dore ko yatumiye Diamond nubwo ataje kuhaboneka. Gusa ku mwanya wa 5 w'abahanzi bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda kurusha abandi turahasanga umuhanzi witwa Itahi Wacu. Uwo ni Bruce Melody, uba wabyumvishe neza cyane. Amazina ye nyakuri bamwita Itahi Wacu Bruce Melody, afite izina rikundwa mu muziki nka Bruce Melody. Yavutse tariki 2 Werurwe mu mwaka wa 1992 mu karere ka Kicukiro, umujyi wa Kigali. Ni umwe mu bana 4 mu muryango, ni uwa 2 mu bahungu. Ababyeyi be dore ko bamureze neza, nubwo Itahi Wacu yaje kugafata, yize amashuri abanza aho ni mu mujyi wa Kigali. Amashuri yisumbuye yize mu ishuri rya TOP10 i Kanombe, hanyuma asoreza mu ishuri rya Islamic rya Rwamagana. Akiri muto Bruce Melody yabaga aririmba mu rusengero, nawe ni umwana waririmbiye mu rusengero. Gusa uyu muhanzi arakunzwe cyane, yatangiye kumenyekana mu mwaka wa 2012 no mu mwaka wa 2013, aho yasohoye indirimbo zimwe muri album ye ya mbere ya Ndumiwe. Album ye ya mbere Ndumiwe yayishyize hanze mu kwezi kwa Kanama mu mwaka wa 2013, yakurikiwe n'izindi album yiswe Nkundize yasohoye mu mwaka wa 2014. Nkundize na album yakunzwe cyane. Uyu Bruce Melody yarushijeho kumenyekana cyane nyuma yo gutsindira amarushanwa ya Primus Guma Guma Superstar muri season ya 8. Bruce Melody yakoze indirimbo nyinshi zakunzwe mu Rwanda no hanze, urugero Iyo Foto, Uzandabure, Samoya, Ikinya ndetse n'izindi zagiye zikundwa cyane. Yakoranye n'abahanzi bo mu karere ko muri Afrika y'Iburasirazuba n'abo mu mahanga harimo nka Kenya, Tanzania, Uganda na Amerika. Uyu muhanzi arakomeye cyane, ni umuhanzi ukomeye, ndetse abenshi bakunze kugereranya n'uwitwa The Ben cyangwa se Tiger B. Bruce Melody rero yatsindiye amarushanwa menshi mu Rwanda nka Salax Awards, akaba ari umwe mu bagiye batsinda Guma Guma Superstar, Primus, ndetse yabaye brand ambassador ku bikorwa bitandukanye harimo nka Big Arena na Primus. Bruce Melody avuga ko intego ye ari ukugeza hanze y'u Rwanda kugera ku rwego mpuzamahanga, atari gusa kuba umuhanzi uzwi muri Afurika y'Iburasirazuba. Utiwe azakomeza abakome kugeza abaye umwe mu bakomeye cyane, ndetse anamenyekanishe igihugu cy'u Rwanda n'umuziki w'u Rwanda hanze hose mu mahanga. Bruce Melody akabaza ku mwanya wa 5. Ku mwanya wa 4 w'abahanzi bakomeye cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bakunzwe n'abanyarwanda, ku mwanya wa 4 turasanga umuhanzi bita Kevin Kade. Uyu Kevin Kade akaba amazina y'nyakuri yitwa Ngabo Richard. Ngabo Richard izina rye ry'amavuko ni iryo, ariko mu mwaka wa 2000 Nzeri tariki 23 nibwo yabonye izuba bwa mbere mu karere ka Kicukiro. Urumva ko nawe ni umwana wo mu mujyi, avuka Igikondo mu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda, nawe akaba yaravutse mu mwaka wa 2000. Aba bahungu ni abahungu bagafashe bakiri bato, yavukiye mu muryango w'abana bakunze kuba benshi, abana 7, akaba ari uwa 6. Ushobora kuba uvuze uti yarokotse kuba nyandwi, ibyo ntacyo bitwaye. Akiri muto yarangwaga n'urukundo
n'urukundo rw'umuziki kuko bamwe mu muryango be baririmbaga mu rusengero mu makorari, ndetse ugasanga uyu muhungu Kevin Kade yize mu mashuri y'umuziki ry'ubugeni rya Nyundo, akaba yarahize nyuma yo gusoreza ishuri yatangiye gukora umuziki mu buryo bw'umwuga mu mwaka wa 2019. Kevin Kade indirimbo ye ya mbere yise Sofia yakoreweho mu gihe yatangiye umwuga, yagiranye amasezerano na Incredible Record yari label yamufashije gukura mu muziki. Indirimbo kawe yaje kuba imwe mu zakozwe neza, ikagaragaza uko yagiye azamuka mu muziki mu bihe by'ubukangurambaga bw'icyorezo cya COVID-19. Kevin Kade yavuze ko uwo mwaka wa 2020 Kevin Kade akaba ari umwe mu bakoze indirimbo zagiye zikundwa cyane haba mu gihugu cy'u Rwanda no hanze yaho. Uyu Kevin Kade yakoranye n'abahanzi bagiye batandukanye, twavuga nka Element L, akorana n'uwitwa The Ben Tiger B, bakoze indirimbo zagiye zitwika cyane ndetse zigakundwa. Kevin Kade rero nkwibutsa ko aheruka gusohora indirimbo yitwa Mazi ya Nyanja, hanze nayo ica ibintu. Uyu muhungu akaba ari umwe mu bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda, akaba aza ku mwanya wa 4 mu bahanzi bakunzwe cyane, bakunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda ndetse no hanze. Ku mwanya wa 3 w'abahanzi bakunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda, bakunzwe n'abantu batari bake cyane, hanzi witwa Fred Robinson Mugisha, amazina y'ubuhanzi akaba ari Element L. Fred rero akaba yaravukiye mu ntara, dore ko yavukiye mu karere ka Karongi, yavutse tariki 26 Nyakanga mwaka wa 2000, avukira i Karongi mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Yize amashuri yisumbuye muri College Saint Marie Kibuye, dore ko ari umuhungu wakuze bavuga yuko ari cy'abakobwa, dore ko ubwitonzi bwe, kutavuga, gucisha make ari bimwe mu bintu byagiye bituma nyine ari umwe mu basore bakuze bitonda. Uyu musore wavutse mu mwaka wa rero uko yagaragaje mu itangazamakuru mbere na mbere, yifuzaga kuba umuhanzi aririmba, ariko nyuma yahuye n'imbogamizi zigiye zitandukanye, ubwo bamwe mu batunganya indirimbo abaproducer batwamwemeraga cyane batitaga ku mpano ye. Ibyo byatumye nawe aza kuvuga ati yigira inama aza kuba umuproducer wigenga utunganya. Uyu Element L yagiye akorana n'abahanzi bagiye batandukanye, twavuga nka Bruce Melody, The Ben, Kevin Kade n'abandi, akora indirimbo zigiye zitandukanye. Bimwe mu bihangano bye byagiye bikundwa, twavuga ni nk'indirimbo yagiye akora. Element L indirimbo ye ya mbere yakoze yashyize hanze yayise Kashe, iza gukundwa cyane, dore ko Element aheruka gusohora indirimbo yitwa Tombe, nubwo muri Afrodetoire nabwo yayigaragayemo irakundwa. Izi ndirimbo ni zimwe mu zatumye Element akomeza kwandika izina rikomeye cyane, bituma aba umuproducer w'umuhanzi ufite izina rikunzwe cyane haba mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yaho. Akunze gukoresha injyana zinyuranye zirimo nka Afrobeat, R&B na Afrovision na pop ndetse na trap. Kuri ubu ni umuproducer ukomeye cyane ufite ubushobozi bwo gukora amabiti, gutunganya amajwi, ndetse akaba ari umwe mu banahenda. Na umuproducer uhenze cyane kumukoreshaho audio, umenya ko ubwawe ugomba kuba ufite aka M. Urumva ko Element L si ugukundwa cyane, ahubwo n'ibyo akora biba bifite quality, biba bifite umwihariko wabyo. Uyu Element L ndetse akaba ari umwe mu bakunzwe n'abatari bake haba mu Rwanda ndetse no hanze yaho, akabaza ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa 2 w'abahanzi bakunzwe cyane, bakunzwe n'abatari bake haba mu Rwanda ndetse no hanze, n'umuhanzi witwa Israel Mbonye, umuhanzi wa gospel ukomoka mu Rwanda nk'uko abenshi babimwibukaho. Harimo ibyo babashije kumuvugaho mu itanga amazina y'nyakuri, bamwita Israel Mbonye Cyambu, akunda kwitwa Israel Mbonye, akaba yaravutse tariki 20 Gicurasi umwaka wa 1992, akaba yaravukiye mu gihugu cy'abaturanyi mu gihugu cya Kongo, ndetse aza kwimukira mu Rwanda, aho yaje gukurira mu gihugu cy'u Rwanda mu karere ka Musanze hano mu Ruhengeri, birumvikana ko ari mu ntara y'Amajyaruguru. Uyu Israel Mbonye yakuriye mu muryango w'abemera cyangwa se abantu nyine b'imbere, aririmba mu rusengero, aho byamufashije gukuza impano ye yo kuririmba, aza kumenyekana cyane. Bityo rero umupasiteri wamukoreraga niwe waje kuvuga
uti uyu muhungu ashobora kuba afite impano. Nkwibutsa ko Israel Mbonyi cyambu cyangwa se Mbonyi yize ibijyanye na farumasi, yize farumasi mu Buhinde. Hariho amakuru avuga ko kandi yari hafi kurangiza master's degree mu buzima rusange public health. Gusa mu mwaka wa 2014 nibwo yaje gusohora alubumu ye ya mbere yise Number, ndetse asohora n'izindi intashyo mu mwaka wa 2017, asohora n'indi alubumu yise Hari Ubuzima mwaka wa 2020, asohora n'indi alubumu yise Mbwira mwaka wa 2022. Indirimbo ye yakunzwe ni Nasiri, indirimbo yakoresheje ururimi rwa Swahili cyangwa se rwo mu Giswahili, yari imwe muzasohoye muzo yasohoye mu mwaka wa 2023. Yagize uruhare rukomeye mu kumenyekanisha ibikorwa bye mu bihugu twavuga nko muri Kenya, Tanzania, Uganda. Uyu mugabo cyangwa se uyu musore ni umusore ukiri muto ukunze gukoresha ikinyarwanda cyane mu ndirimbo ndetse n'igiswahili akabivanga, ariko afite ubushake bwo gukoresha n'izindi ndimi twavuga nk'ikiringara, igifaransa n'icyongereza. Uyu muhungu rero wakunzwe cyane, twavuga ko ari umuhungu dore yuko bamwe bakomeza kumushinza gutinda gushaka, kandi afite byose, afite amafaranga, afite igikundiro, abantu benshi bamukunda. Israel Mbonyi ni umwe mu baza ku mwanya wa kabiri bakunzwe mu gihugu cy'u Rwanda, bakunzwe n'abatari bake dore ko indirimbo za gospel ziba ziyoboye cyane, haba bemera Imana, haba abakunda indirimbo zo kuramya no guhimbaza, bose usanga bavuga yuko Israel Mbonyi bamuhoza ku mutima. Kwibutsa yuko tugiye ku mwanya wa mbere, ibuka gukora subscribe, ndetse ushobora kwibaza uti ese ku mwanya wa mbere hari inde? Ku mwanya wa mbere turasanga umuhanzi bita Ngabo Medali. Uyu Ngabo Medali uzwi ku izina rya Meddy, izina ry'ubuhanzi, yavutse tariki 7 Kana mu mwaka wa 1989. Yavukiye i Bujumbura mu gihugu cy'abaturanyi i Burundi. Ababyeyi be niho bamwibarukiye, gusa nyina yaje kwitaba Imana yitaye mu mwaka wa 2022. Byaje kubabaza abafana be ndetse baranamwihanganisha cyane. Yakuriye mu muryango w'abantu bakunda umuziki, aho se yari umukunzi w'umuziki ndetse akirigita gitari pe. Meddy yakundaga umuziki akiri umwana, cyane cyane indirimbo za Bob Marley yavugaga ko ari zimwe mu zamufashije cyane, ziramwigisha cyane ndetse muri icyo gihe. Uyu muhungu amashuri ye ya mbere yayize mu Rwanda nyuma y'uko umuryango we wagarutse uvuye mu gihugu cy'abaturanyi Burundi. Yize amashuri yisumbuye muri segonderi yitwa La Colombière. Nyuma y'amashuri yisumbuye yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri USA, aho yize muri Talanta Country College ndetse aza kuhiga. Meddy akunzwe n'abatari bake, nubwo kuri uyu munsi wa none yaje guhindukira ajya mu ndirimbo za gospel. Yavuze yuko akimara gushaka umugore, yavuze yuko rwose ashaka kwiyegurira Imana mu bijyanye n'umuziki, akafasha abantu mu kuramya no guhimbaza Imana binyuze mu muziki. Niyo mpamvu rero uyu Meddy atakibarizwa kenshi mu ndirimbo za niyo mpamvu uyu Meddy asigaye aririmba indirimbo za gospel, ariko akunzwe n'abatari bake cyane, abafana, abakunzi mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze. Akaba ariyo mpamvu aza ku mwanya wa mbere mu bahanzi bayoboye abandi. Ngayo nguko rero yari top 10 y'abahanzi 10 bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, bakunzwe n'abanyarwanda, bakunzwe n'abatari bake, bagenda bakora amahiti bagatwika ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ugasanga abantu benshi babasariye. Mwakoze cyane kubana natwe rero, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ngenda akagaruka, ibuka gukora subscribe kuri channel yanyu, channel yacu, channel dusanga byinshi byiza.